Ese papa Bite sava? sha? Papa sava. Ni biki? Ubukwe se? Njya ndabirangije man. Ibiki se kandi? Muvuga amagambo mwiyahura. Ese papa sava? Eh. Urarongoye? Eh? Urarongoye? Kurongora subikuye. Njyewe ubu ngiye kuri Connect Shop cyangwa kuri MTN Service Center guhinduza simukadi yanjye ikava muri 3G ikajya muri 4G. Ahubwo uzi uko babireba se ukamenya aho uri? Reka reka, ntabyo. Ukanda *556*1#, ukamenya aho uri. Noneho urarangiza kubikora, wasanga uri muri 3G ushaka kujya muri 4G, bagahita bagukubita n'amadata giga 30 zose uyiheraho. By'ubuntu? Kubera iki ariko turi mu muhanda mugari ugashaka kugenda mu karonzoronzo gutya? Urabona ntisanzuye njyewe? Eh, yuhu. Papa sava, jya uransanga. Ndagusanga mwa.